Ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 8 muri uyu mwaka wa 2024 ku gicamunsi, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yarahiriye imbere y'abanyarwanda basaga 45,000 bari muri Stade Amahoro. Ni umuhango wabayemo byinshi birimo akarasisi k'inzego zishinzwe umutekano ko guha icyubahiro Perezida wa Repubulika nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda n'abanyarwanda bose muri rusange. Uretse abanyarwanda n'abanyamahanga bari muri iki gikorwa, hari abanyacyubahiro baturutse hirya no hino ku isi, barimo abakuru b'ibihugu na za guverinoma, barimo abahoze ari abakuru b'ibihugu, barimo abahagarariye imiryango mpuzamahanga mu Rwanda. Hari n'umwami, umwami Muswati wa gatatu utegeka ubwami bwa Iswatini bwahoze bwitwa Swaziland. Uyu mwami aracyari no mu Rwanda. Kuri uyu wa kabiri yakiriwe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame mu biro by'umukuru w'igihugu. Yazanye n'umwamikazi Inkosikati Makela Mashwama. Mu biro by'umukuru w'igihugu, umwami Muswati wa gatatu wa Iswatini yakiriwe mu cyubahiro cyose kigenerwa abakuru b'ibihugu na za guverinoma n'abandi banyacyubahiro. Ubwami bwa Iswatini benshi bashobora gutekereza ko ari igihugu gishya batazi, kubera ko ni igihugu cyahoze kitwa Swaziland. Benshi nicyo bamenye. Iki gihugu nicyo gihugu muri Afrika kikigira amahame ya cyami. Umwami wacyo Muswati wa gatatu ni ufata imyanzuro ikomeye mu gihugu. Uyu mwami Muswati wa gatatu niwe wahinduye izina ry'iki gihugu akita Iswatini, hari ku itariki ya 19 mu kwezi kwa 4 mu 2018. Byakozwe mu gihe iki gihugu kizizaga isabukuru y'imyaka 50 kigenze. Iswatini ntabwo ari Repubulika nk'u Rwanda, ni ubwami bwuzuye, bivuze ko nyine umwami ari ugitegeka. Nubwo ari ubwami ariko ni igihugu gifite guverinoma iyoborwa na minisitiri w'intebe, kikagira inteko ishinga amategeko irimo abadepite n'abasenateri, ariko umwami niwe mukuru muri icyo gihugu ndetse niwe ufite ububasha bwo gufata ibyemezo ku nzego zose no gutanga umurongo igihugu kigenderaho. Abajya mu nteko ishinga amategeko bashyirwaho n'umwami Muswati, nta muturage ubatora. Abaminisitiri niwe ubashyiraho akanabakuraho, ni nako bigenda ku gushyiraho minisitiri w'intebe. Ushobora kuvuga ko isi isumbanye abayituye, uramutse ubonye uburyo akazi ukora buri munsi ugahembwa ku kwezi, hari abandi bagakora bakagahemberwa ku munsi amafaranga aruta yihembwa buri kwezi. Abo bitwa aba consultant, kandi nawe wa umwe muri bo uramutse ukurikiye amasomo atangwa n'ikigo Gala Group. Gala Group turi impuguke ziyemeje gufasha abantu ku giti cyabo kuzamura ubushobozi no kubaka ubunyamwuga, ubumenyi bwabo bugatangira kubinjiriza amafaranga menshi. Nyuma yo guhugurwa uba ufite ubushobozi bwo gukora akazi karenze kamwe, gusinya amasezerano y'akazi cyangwa se consultancy menshi kandi ukayakora kinyamwuga, ukongera isoko y'amafaranga winjiza ugurishije gusa umwuga wawe kandi utavuye mu kazi usanzwemo. Iki kigo cyateguye amahugurwa y'iminsi ibiri ku itariki ya 24 na 25 muri uku kwezi kwa 8 muri Grand Legacy Hotel. Ni amahugurwa azatangwa ku bantu bashaka kuba abaconsultant n'abasanzwe aribo bashaka kongera ubumenyi ndetse n'abayobozi b'ibigo by'ubucuruzi. Muri aya mahugurwa kandi tuzatanga amasomo ku bumenyi bw'ingenzi umuyobozi agomba kuba afite, nko kuvugira mu ruhame, gufata ibyemezo, gukemura ibibazo ndetse n'imyitwarire ikwiriye umuyobozi n'ibindi. Kwiyandikisha bikorerwa kuri iyi link. Ushobora no guhamagara 07 95 06 65 74 74 cyangwa se ukanyura kuri y3@galagroupltd.com. Mu mitegekere y'iki gihugu, umwami agirwa inama n'abajyanama b'ibwami ndetse na minisitiri w'intebe n'abagize guverinoma. Iswatini ni igihugu kiri mu majyepfo ya Afurika. Iyo ugeze mu murwa mukuru wacyo witwa Mbabane, uba ugeze mu mutima w'ubwami bwa Iswatini. Ni igihugu gituwe n'abaturage 1,236,000 n'abantu 126,000. Ntabwo ari kinini mu buso kubera ko u Rwanda rurakiruta. Gifite ubuso bugera kuri kilometero kare 17,364. Umwami Muswati wa gatatu utegeka iki gihugu afite imyaka 56 y'amavuko. Yavutse mu 1968 avukira mu muryango wa cyami w'Abaswazi. Yimye ingoma afite imyaka 18 y'amavuko, hari mu 1986. Amaze imyaka 38 ari ku ngoma. Umwami Muswati wa gatatu azwi cyane muri Afurika nk'ufite abagore benshi, ariko ni nako umuco w'igihugu cyabo umeze. Iwabo ni ku mwami abaho. Uyu munsi afite abagore 15 n'abana 45. Umwami Muswati ni umuhungu w'umwami Sobhuza wa kabiri, umwami wategetse ubwami bwa Swaziland imyaka 82 yose, n'umugore we muto Ntofumbi Twafwara. Ubu ngubu afite imyaka 75 y'amavuko, niwe mugabekazi w'ubwami bwa Iswatini kuko ni nyina w'umwami. Sobhuza wa kabiri yategetse Swaziland imyaka 82, bihita bimugira umuntu wategetse igihugu icyo ari cyo cyose ku isi imyaka myinshi.
yategetse Swaziland iri mu gihe cy'ubukoroni bw'Abongereza, arakomeza arayitegeka kugera atanze mu 1982 ubutegetsi busigira umuhungu we Muswati wa gatatu utarahise abujyaho kubera impamvu tugiye kuvuga. Muswati isi yapfuye ari muto cyane, yari afite imyaka 14, ntabwo yari gushobora guhita ategeka. Inama y'abajyanama b'ibwami yarateranye yemeza ko umwami abategekerwa n'abagabekazi bari umugore w'umwami Zeli we Shongwe wategetse kuva mu 1982 kugera mu 1983. Noneho nyina wa Muswati umugabekazi Ntfombi Twala ategeka kuva mu 1983 kugera mu 1986. Mu gihe aba bombi bategekaga igihugu, Muswati yari mu Bwongereza. Yari yaragiye kwiga amashuri yisumbuye kubera ko se yatanze. Muswati ari muto yigaga mu mashuri abanza, yize mu Bwongereza mu ishuri rya Sherborne School kugeza ubwo yageraga imyaka 18 agahita agaruka mu gihugu mu 1986 aje kwima ingoma hari ku ya 25 y'ukwa kane mu 1986. Akimara kwima ingoma yahise anashyingirwa abagore babiri icyarimwe. Kuva icyo gihe yashatse abandi benshi, ubu ngubu bagejeje kuri 15, amaze kubyara abana 45. Benshi mu bo muri iki gihe iyo bumvise ko umwami Muswati wa gatatu afite abagore 15 bibigitangaza, ariko se umwami Sobhuza wa kabiri yari afite abagore 70 n'abana 210. Umwami Muswati wa gatatu kwima ingoma kwe byamugize umuntu wageze ku butegetsi ari muto kurusha abandi bose mu kinyejana cya 20. Mu bagore bose bashakanye harimo babiri bitabye Imana, abandi babiri baratandukanye. Ugeranije n'abami bamubanjirije, Muswati ni umusirimu ugerageza kujyanisha n'ibihe ubwami bwe. Ndetse kubera ko Iswatini ari ubwami muri iyi minsi ahanganye n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bashaka impinduka mu mitegekere ya Iswatini, iki gihugu kigasohoka mu mibereho ya cyami kikaba Repubulika. Abashaka ibi bavuga ko bidakwiye ko igihugu gitegekwa mu buryo bwa cyami ndetse kikabaho mu mibereho nk'iy'abakurambere, aho bakigendera ku bintu bitajyanye n'igihe bo niko babyita. Ibi bitekerezo byanateye imyivumbagatanyo n'imyigaragambyo ikomeye y'abaturage yabaye mu 2021, barasohoka bajya mu mihanda barigaragambya. Uretse ibyo kudashaka ubwami, banavuga ko umwami Muswati yikungahaza we n'umuryango we ndetse n'ibyegera bye, abaturage bakicwa n'inzara. Ibi nabyo byarabagumuye ndetse ntago bari banishimiye uko leta yari imihangana n'icyorezo cya COVID-19 cyari cyugarije icyo gihe. Basabaga ko habaho amavugurura ajyanye n'imitegekere ya demokarasi, ubwami bukamburwa ububasha ku butegetsi bugahabwa inteko ishinga amategeko, hakajyaho ibyitwa monarchie parlementaire. Muri ubu butegetsi umwami abahari yego anahabwa ibyo akeneye byose, ariko gutegeka igihugu n'umurongo w'iterambere ryacyo bikajya mu biganza by'inteko ishinga amategeko inatora ministre w'intebe nk'uko bimeze mu Bwongereza, Espagne, Lesotho n'ahandi hatandukanye. Abaturage bariye karunga icyo gihe barigaragambya, batwika amapine, bafunga imihanda, batwika inyubako za leta n'ibindi, bahamagarira abaturage bose guhagarika ibikorwa bakora. Ni imyigaragambyo yaguyemo abagera kuri 50, yakomerekeyemo abagera kuri 300. Ni imyigaragambyo yatangiye ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa gatandatu mu 2021, itangirira mu gace ka Manzini. Nyuma y'iminsi 10 byarakomeye bigeraho binahwihwiswa ku mwami Muswati wa gatatu yahunze igihugu, aho bamwe bavugaga ko ngo yahungiye muri Afrika y'Epfo cyangwa Mozambique. Ariko mu gihe gito ibintu byarahindutse, abigaragambya bahura na polisi irabatatanyira bashwiragiza ibatera ibyuka biryana mu maso, bamwe barafatwa barafungwa barimo abayobozi b'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi, ndetse hahise hanashyirwaho umukwabu udasanzwe wavugaga ko saa 12 z'umugoroba abantu bose bagomba kuba bageze mu ngo zabo kugera saa 11 za mu gitondo cy'umunsi ukurikiyeho. Ku itariki ya 1/7 mu 2024 hahamagawe abasirikari babaribo barinda umutekano w'inzu za leta ndetse n'ahandi hantu hatandukanye. Imyigaragambyo yageze ahirahosha, ariko ku rundi ruhande abashyigikiye ubwami nabo bibasiye ababurwanya, maze biteza imyivumbagatanyo n'imirwano ikomeye cyane. Uretse abaturage bashinja leta yabo, ubutegetsi bw'ubwami bwa Muswati nabwo ntabwo bworohewe n'imiryango mpuzamahanga imushinja kutorohera abatavuga rumwe n'ubutegetsi, kutubaha uburenganzira bw'abagore ngo kubera ko barashimutwa ku karubanda ngo nabe harabo yagiye ashimuta akabagira abagore be, nubwo benshi bavuga ko ibingibi bikorwa mu muco wabo. Umwami Muswati wa gatatu ubusanzwe kugira ngo ahitemo abagore haba ibirori ibwami, aho abakobwa biyerekana mu mbyino bakabyinira ibwami mu birori biba birimo abashyitsi benshi baba babyitabiriye. Aba bakobwa bitabira ibi birori baba bafite ibyuma mu biganza bifatwa nka kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko bakiri amasugi. Uretse ibyo kandi aba bakobwa nta kintu babambaye, nta kintu kiba gitwikira amabere yabo.
aba bakobwa baba batararongorwa nkuru ko kubyina biyerekana niho umwami abagomba guhitiramo umugore mushya biba bishoboka ko mu bitabiriye uwo muhango ashobora kubura n'umwe ahitamo bose bagataha mu bijyanye na politike mpuzamahanga umwami Muswati wa gatatu n'umwe mu bategetsi bake batemera leta y'Ubushinwa ahubwo bemera leta ya Taiwan ko ariyo leta yemewe ihagarariye abashinwa bose ibya Xi Jinping ntubimubaze ibya Repubulika ya Demokarasi y'Abashinwa ntabyazi wazi Taiwan anayisuye kenshi cyane bitekerezwa ko yahawe amafaranga na Taiwan kugira ngo ayemere mu bijyanye n'ubukungu uyu mugabo umwami Muswati abarirwa ko atunzarenga miliyoni 200 z'amadolari ya Amerika anengwa kwigwizaho umutungo kubera ko buri mugore we agira ingoro ye nawe akagira ingoro ye ya cyami irimbishijwe cyane ibi byose bitangwaho amafaranga menshi bikabiri no mu by'abaturage batumva bigatuma bajya mu myigaragambyo abasesenguzi benshi mu bya politike bagaragaza ko abatabyumva ari urubyiruko rwavukiye mu isi igezweho rutumva ibya cyami n'imikorere y'ubwami ababyeyi babo n'abakuru babo bo baracyatsimbaraye ku bwami kuri bo ngo biragoye cyane ko nyuma y'umwami Muswati ubu bwami bwazakomeza kubaho nkuko bumeze ubu ngubu ngo nta nubwo bizwi neza niba Muswati azagera aho atanga ngo biragoye ku bwami bwe buzaramba ku butegetsi bw'umwami Muswati kandi ikibazo bwagize kuva bwajyaho ni icyorezo cya virusi itera sida izonza abanyayiswati ni ku rwego rukomeye cyane n'ubu ngubu umuturage umwe muri bane muri iswatini afite agakoko gatera sida bigaragazwa ko abagore aribo bibasiwe cyane aho leta ihanganye n'iki cyorezo uyu mwami rero Muswati wa gatatu utegeka iswatini amaze imyaka 38 ari ku ngoma niwe wari ikigari mu irahira rya perezida wa repubulika ndetse yahamaze n'iminsi ubwo twateguraga iki kiganiro yari agihari yasinyanye amasezerano na leta y'u Rwanda mu bufatanye butandukanye Leta y'u Rwanda n'ubwami bwa Iswatini byashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye n'ubutwererane arimo ay'ubufatanye mu bya gisirikare n'ibikorwa bigamije umutekano ndetse najyana k'ibihugu byombi byakuraho visa ku bafite passport z'abadiplomate ndetse n'iza service Iswatini ni igihugu cya 12 ku isi kigitegekwa mu buryo bw'ubwami bwuzuye aho umwami agenzura byose mu gihugu hose tubashimiye ko mwadukurikiye nza abantu baherutse kuroko ku rupfu n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kubera ko bagize amahitamo meza na abantu bagize umugisha bamenye ivuriro Everlife mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe aba ni abantu ubaza ikintu kiza giheruka kubabaho bakakubwira ko ari ukumenya ivuriro Everlife nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha ni ivuriro rivura indwara zitandukanye hakoreshejwe imiti y'ibimera itunganijwe neza mu buryo bw'ibinini ibisukika cyangwa likide ndetse no mu buryo bw'ifu poudre aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Everlife aba docteur baho bayikugezaho kubera ko bakorana na DHL igeze ubutumwa hariho hose ku isi indwara z'imyororokere zirimo izitera kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu indwara zifata umwijima amara igifu asma diabete n'izindi banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge Everlife ikorera Nyabugogo bahamagare cyangwa ubandikire Icyo Everlife ikora ni ugutanga icyizere cy'ubuzima.